buriya kera twiga sisime bajyaga baduha definition ya patrie nicyo niti igihugu cyawe bakavuga ngo la patrie c'est le pays où l'on est né et dont on est citoyen ngo na ahantu wavukiye kandi ukaba umuturage wawo ibingiri tubyiga nk'abana byari ibintu twafataga mu mutwe ariko uko umuntu yagendaga akura ukagenda utekereza ku gihugu murambabarirage njye nkunda kuvuga ntango ubuhamya kuko nibwo byumvikana neza yewe inshuro nyinshi uko nagendaga nkura nibazaga niba ndi umunyarwanda binatuma ntangira gutekereza ngo ariko igihugu cyanjye ni iki yewe ndinde muri iki gihugu yewe maziki cyangwa bimari iki ko umunyarwanda kubera ko u Rwanda twakuriyemo yewe navutse muri 1958 ubwa mbere nabonye impiri y'imisumari nari mfite imyaka 3 njya mbibwira abantu na mama ngira umugisha aracyariho njya mbibwira ni yewe abantu bose baje iwacu ndabibuka akambwira ati ariko ntabwo ibintu ushobora kubyibuka ariko umwana wese hari ibintu atibagirwa icya mbere nta mwana ujya wibagirwa ibintu byamuteye ubwoba ibintu byaguteye ubwoba uri umwana hari turoma bikubibamo ukabyibuka icyo rero dutangiye kwiga natangiye kugira contradiction natangiye kugira ikintu cyo kwibaza ngo ariko barambwira ngo igihugu cyawe naho wavukiye kandi ukaba umuturage wawo ariko ibyo mbona biranyereka yuko hano hashobora kuba atari iwacu ndetse no mu ishuri bakabitwigisha bakatubwira yuko ngo abahutu baturutse muri za Chad nkavugana n'ubwo nawo ntabwo hano ari iwawo abatutsi baturutse za Abisinia muri Ethiopia nani ngo nawo si iwawo so kwibaza iki gihugu ko ari igihugu cyacu kuki umuntu arimo kunyemeza ko atari iwacu noneho yarangiza akanabinyereka mu ngiro kuko ubwo imyaka 3 mbonye imiri imyaka 5 ndongeye ndaziona imyaka 15 batwirukanye mu ishuri imyaka 25 nigishaga muri universite barandinganije mva muri universite njya muri Troncome none ukibaza si aha ni iwacu ariko ndeka nkuremo amasomo amwe kuko ndagira ngo nikuza kwiharira amagambo ikintu cya mbere iyo wakubwiye ngo igihugu cyawe naho wavukiye njyewe mbibona iyo ubishyize mu cyongereza nibwo byumva barabwira ngo ni motherland motherland ni ukuvuga ngo iki gihugu ni umubyeyi wanjye turanabiririmba ni ingobyi duhetse icyo nicyo kintu cya mbere tugomba kumva motherland ariko icyo nkundira igihugu ni n'umubyeyi uruta umubyeyi wanjye kuko ni umubyeyi wanjye ni umubyeyi w'abambyaye ni umubyeyi w'abatubanjirije bababanjirije bivuga ngo ahangaha twafite umubyeyi ufite imizi miremire igera njyewe nagize umugisha ibisekuru byanjye biranyorohera kubifata kuko twakuze mfite ba data wacu n'ufite data wacu w'umusaza akajya atubwira ati umuntu utazi igisekuru cye ni nk'igiti kitagira imizi aha rero niho mutangira kumva igihugu kumenya igisekuru cyawe ukamenya ngo njyewe ndazamuka ibyanjye byaranyoroheye ndazamuka navutse mu muryango mugari w'abantu bitwa Baganzu iyo ugeze kuri Ruganzu ubwo abasigaye bose mpita mbamenya kuko byansabaga gufata iyo miryango iri hagati yanjye na Ruganzu ariko reka mbasobanura icyo bishaka kuvuga kugira iyo mizi nakoze ahantu hitwa Rurindo icyo gihe mvuye muri universite banyohereje kwigisha muri Troncome banyohereje Rurindo noneho ni hafi yo ku kirenge cya Ruganzu najyaga nzamuka n'amaguru nkajya ku kirenge cya Ruganzu hagenda nkicara nkavuga nk'ibyo ari byose aha hantu hari sogokuru wa sogokuru wa sogokuru wa sogokuru witwaga Ruganzu yigeze gukandagira aha hantu nkumva mfite fierté yo kuba mfite imizi mu gihugu cyanjye nubwo kinyanga ariko ni cyanjye ndaza no kubereka umusaruro uvamo icyo gihe ndajya ku ngingo ya kabiri ivuga ngo honest wine yewe iki nabitekerejeho nkajya nicara nkavuga nibyo ari byose na Ruganzu yavuye ikaragwe mu gihe kiruhije nubwo turi mu gihe kiruhije ariko hano ni iwacu nabaye Rurindo mvuye muri universite nkajya numva noneho mfite responsabilité donc ubwo ngeze ku cya kabiri igihugu cyawe imizi yawe ariko icya kabiri responsabilité yawe nari mfite abana nigishaga nkavuga nibyo ari byose aba bana mu bibazo byanjye nta ruhare bagizemo bafite uburenganzira bwo guhabwa uburezi
nange mfite responsibility yo kubaho uburezi bagomba kubona nkakoresha imbaraga zanjye zose nubwo hari urwego runyanga ariko aba bana bamwe bari nababo bayibewe ariko aba bana bo bari inose aha rero niho wumva kwitwa umuturage w'igihugu ikintu kitwa responsibility muri icyo kintu harimo ibintu bibiri icya mbere banyimye uburenganzira kuko ubundi yo kubwiye ngo honest toye no kuvuga ngo afite uburenganzira hari ibyo bangomba uyu mubyeyi hari ibyo ngomba hari ibyo agomba kuma ntabi nyimye ahangaye ni natural dufite nk'abayobozi iteka ryose tugomba kwibuka iyo bakugize umuyobozi ubumeze nk'umukozi ufite bibero y'umwana umubyeyi yaguhaye amata ngo umugaburire iyo utamugaburiye uba wishe responsibility kuko buriya twebwe turagabuzi b'iby'igihugu kiduha kugira ngo tugihe abana bacu aha rero niho mubona uruhare rubi rw'ubuyobozi bubi gye ndu musore ndumva afite ambisiyo zo gukorera igihugu ndumva afite ambisiyo zo kuba umwarimu mwiza ariko bambujije ubwo burenganzira ariko kuba bambukije ubwo burenganzira ntibikuraho yuko responsibility zanjye zo zigumaho aha ndagira ngo tubyumve neza kuko cyane cyane nk'abo urubyiruko hari igihe umuntu ari urubyiruko yabuze scholarship cyangwa yari urubyiruko yabuze akazi ahinduka umunegativist akavuga ngo jyewe ngo nabuze akazi muri uru Rwanda ngo ntacyo rumariye ariko hari isomo rimwe nize gukurira mu gihugu kinyanga ariko ndi umuntu utekereza naribajije ndavuga nti okay jyewe nigishaga muri university nari maze kubona bourse yo kujya kwiga nkazana PhD narihaye intego yuko ku myaka 2029 nzamfite PhD nayibonye mfite 58 ubwo urumva nivuye promo ariko ibyo rero kubabwira jyewe naricaye nk'umuntu utekereza ndavuga ngo iki gihugu nyifitemo duruwa banyimye ariko ntibikuraho responsibility zanjye kuko ndi situaye w'iki gihugu muzabaze abana nigishije bose bazakubwira yuko nari mu bari mu bigisha nkita no kubana nigisha kuko navuze ngo no singiye kwiteranya uyu mwana n'ababyeyi be singiye no kwiteranya uyu mwana n'igihugu cyandenganije uyu mwana agomba kubona ibyo mugomba kuko ndi situaye w'iki gihugu so hari duruwa hari na responsibility iki rero ni ikintu tugomba gutekerezaho iteka ryose niba wicaye mu ntebe ahantu icyo waba ukora cyose ntuzagikorere yuko uhembwa ndaza kubigera kuri bo kuri kindi kibazo wavuze ntuzagikorere yuko ubona amafaranga ntuzagikorere yuko baguha icyubahiro uzagikorere ko ufite responsibility kuko uri situaye w'icyo gihugu ibyo rero ni ibintu nagiye niga hanyuma ubwo ndimo ndabibasangiza kuko gusaza nicyo bimara usangiza abandi ibyo wungutse hanyuma reka ngire ku ngingo ya kabiri ingingo ya kabiri yo kutagira igihugu kandi gifite murabizi buri abantu benshi twabaye ino FPR itangira urugamba rwo kubohoza igihugu ikibazo cya mbere abantu babaza barabaza ngo bari abantu ko bameze neza aho bari uretse ko batari banameze neza nuko nta n'umwe wabyitagaho ko bameze neza aho bari bararwanira iki noneho reka ndagenda mbaye ingero umunsi umwe nganira na mugenzi wanjye yari umupastori jyewe nari umuvugabutumwa arambwira ati ariko gihe ati ndagira ngo nkubaze ikibazo ati buriya abatutsi muri mu gihugu mushyigikiye inkotanyi ubuhemu murimo kugirira Habyarimana muzabusobanura mute ndabona se ubuhemu uretse ko we tunari hamwe hano mu gihugu nta nagiyeyo ni ubundi wazishyigikira we ubuhemu y'abakoreye Habyarimana n'ubuhe ngo ariko yabahaye privilege ndicara ndamureba namwe rero duhaye privilege ziye ngo ubuse ntufite masters kigena nifite masters nubwo nishaka muri turongo ariko nifite masters ubuse ntufite masters ndabwo nari ko buriya ni ngiye kugusobanura ikintu kimwe masters mfite byari uburenganzira igihugu cy'ingoma kuki wumva ko nawe urayifite nawe yarayifite we yaranafite na doktora wowe ufite doktora wumva ari uburenganzira kuri jyewe ni privilege kuki biba privilege wewe ukabudurwa kuri wowe noneho bariyuvuga ngo bameze neza none se bariya uremera ko ari abanyarwanda ati ni abanyarwanda kuki se batagaruka iwa reka rero nkuremo kategori ebyiri z'abanyarwanda hanyuma tuze no kugaruka kuko n'uno munsi hari responsibility dufite kategori ebyiri z'abanyarwanda bamwe bari barahejwe hanze kandi igihugu cyabo kiri iruhande rwabo buriya rero niho muri bwumva agaciro k'igihugu iyo uri ahantu utari mu gihugu cyawe icya mbere ubwo ya mizi yawe ibikurikuri niyo wahamerera neza ariko imizi yawe ibikurikuri
ariko icyakabiri iyi mizi yawe itinjiye neza ngo igere mu butaka kure hari ibiti abize biology ibintu bya zoology ni botanique murabizi hari ibiti bigira racine zijya hasi cyane hari n'ibindi bigira racine rampante zitambika ku butaka igiti gifite racine rampante iyo haje umuyaga mwinshi nicyo kiranduka mbere muzitegereza abanyarwanda aho babaye hose iyo habaga akantu gatoya racine zitafashe mu butaka nizo zabanzaga kurandurwa iyo muzi kese ya Obote muri Uganda abanyarwanda barirukanywe baraje abavugaga ngo bari bamerewe neza birengagizaga yuko banafite n'abanyarwanda benshi birukanywe na Obote bakaza bakajya mu nkambi za mahega hariya abandi bakabajyana nasho ahantu hari hatari n'amazi kubera iki nta mizi afite muri kiriya gihugu n'abari Burundi ngira ngo murabizi igihe habaga ibintu bya za ntega na marangara abanyarwanda benshi baguyeyo kandi nta ruhare bafite mu bibazo by'Abarundi kubera iki ntabwo ari abaho nta mizi bafite ariko natwe twari hano twari dufite ikibazo buriya niba n'agahinda k'umuntu wa mu gihugu kimwanga ari igihugu cy'amahanga nta kintu kibi nko kuba second class citizen mu gihugu cyawe second class citizen ukajya wicara ugakorana ikizamini n'abandi ba mu gatsinda ubarusha bakakubwira ngo nta utsinda turemererwa ngira ngo iyo mvugo murayizi ntabwo twatsindaga twaremererwaga umwaka wa mbere ntiwemererwe uwa kabiri ugasibira ntiwemererwe uwa gatatu ugasibira ntiwemererwe ugahindura izina ntiwemererwe wagira ukabivamo uri mu gihugu cyawe ibyo rero abantu bibazaga ngo kuki umuntu yarwanira igihugu bamwe bararwanye bafata imbunda bajya ku rugamba abandi bajya inyuma barandika abandi bajya inyuma batanga udufaranga duke bari bafite abandi mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko benshi bibazaga ngo kuki abantu bashobora gukora ibyo ngibyo bakora ibyo ngibyo kuko ari uri hanze nta gihugu afite ari natwe turi mu gihugu imbere nta burenganzira uri second class citizen mu gihugu cyawe mu cyongereza babyita sinderera uri sinderera mu muryango w'abakire uri umwana w'umukene mu muryango ukungahaye ibyo birababaza cyane icyo ngicyo rero ni ikintu ngira ngo twakumva tukabisobanukirwa kuko buri muntu iteka ryose akenera igihugu kandi igihugu cyacu ni icyacu umunyarwanda wese reka none wongere kuri kategori ya nyuma nsoze hanyuma ngira ngo iminota yangira rangiye hari abantu bajya bibaza icyo gihe inkotanyi zitera bazitaga inyangarwanda murabizi n'indirimbo zararirimbwe na diskuru zigakorwa za nyangarwanda zambura gasani zaki yewe najyaga ngize impaka n'abantu bavuga ariko nta muntu urwanirira ikintu yanga mugiye kumbabarira ku kintu ngiye kuvuga gikurikiyeho kubera ko none umunsi ndimo ndabona same speech irimo kuzamuka dufite abantu bavuga nabo urwanda tukabibazaho kwibaza uriya muntu kuki avuga nabi igihugu cyamubyaye reka mbabwire ibintu bibiri hanyuma tubifateho umwanzuro kategori ya mbere igizwe n'abantu bazi u Rwanda ariko baruzi nabi kubera iki hari abantu bazi u Rwanda barubona nk'imirima barubona mu maso y'inyungu batekereza muri ya mindset ivuga ngo tura tugabane niwanga tubijajure ngira ngo iyo ntuza murayizi abizi imigani y'ikinyarwanda abo ngabo rero babona u Rwanda mu buryo bw'inyungu bakabona icyo barukuramo aho kubona icyo barushyiramo barahari pe bamwe bari mu buyobozi hano abandi haba kera haba vuba uzasanga iyo kategori igizwe n'itsinda ry'abantu u Rwanda bararuzi barubayemo bamwe bagiye kera abandi bagiye vuba abo ngabo niyo wabakanguza iki abafaransa baravuga ngo ushobora gukangura umuntu usinziriye ariko ntabwo ushobora gukangura uwigiza nkana abo bo rwose wenda mushobora kumbwira mutari ku byo n'ubwihebe reka mbabwiraho ni mbaho urugero rumwe rw'abigiza nkana ngiye nabaye muri komisiyo y'umwe n'ubwiyunge imyaka 12 nagiraga umugisha kuko ngiye mvuga icyongereza n'igifaransa inshuro nyinshi muri delegasiyo zajyaga hanze naragendaga cyane cyane muri kiriya gihe tugitangira twaragenze pe noneho nza gutanga ikiganiro muri Canada Quebec ndabaganiriza bamwe no mu bari barimo bari abantu twiganye muri university
noneho tuvuyeyo niho nasobanukiwe ibingibi ni bwo kubabwira umwe arambwira mbere gantwane uwo ni umuntu twiganye burya abanyarwanda icyiza cyabo iyo bavuye muri izo mpaka mukajya ku ruhande murongera mukaba abanyarwanda mukivugira ikinyarwanda arambwira ati rega ntwane ati buri kare katerega mubwira ikintu kimwe ati buriya ntabwo tuyobewe ibyo murimo gukora nta nubwo tuyobewe ko igihugu kirimo kugenda neza ariko ntituzigera tubakunda nta nubwo tuzigera tubavuga neza ati kuko kubavuga nabi biduhesha uburenganzira bwo kuba hano uwo rero niwe nita uwigiza nkana u Rwanda araruzi yarubayemo azuko rumeze uwarigiza nkana ariko ntaza gutera ikibazo kuko ngo hari umwongereza umwe yari umusenyeri hanyuma baza kubwira risheveke wa kantiri bwa ariko umusenyeri kanaka rwose arimo arateza ibibazo arababwira ngo nimumwihorere ngo hitu welcome to pass away buriya niyo generation izarangira ariko mwebwe uru rubyiruko muri uru rungano rw'urubyiruko mufite kategori hubwo twagombye gushyiramo imbaraga abana baba ari bataza u Rwanda barubwiwe nabi ariko nabo bafite imizi muri kino gihugu bariye rero ndenda kubabwira ikintu kimwe maze iminsi nsesengura diskuru yewe nibyo nize mu ishuri ari giye abantu bakoresha diskuru kavuga ngo ya uyu wanditse ibingibi ndabibona n'umwana n'urubyiruko diskuru ukoresheje umusubiza siyo kuko ntabwo azi u Rwanda abarumubwiye barumubwiye nabi nigeze kuganira n'abantu turimo kubigisha ibintu byo gukira ibikomere barambwira ati twumvaga ko mu Rwanda dufite abantu barutwirukanyemo bitwa abahutu kandi bagomba kuba ari abagome none ni hanyuma none ubu byarahindutse ati nageze mu Rwanda menya gutandukanya abantu abazima n'abatari bazima bariya rero bari hanze bababwiye ko twese turi mu Rwanda tubanga iki ni igihe tugomba kurivesinga speech tumenya uwo tubwira kuko ruriya rubyiruko rutazi u Rwanda barubwiwe nabi batubwiwe nabi bazi ko twe twicaye hano turi abanzi babo tubanga tubifuriza ibibi tubifuriza ariko dukeneye guhindura imvugo ku rubyiruko yewe na wa wundi wigirizwa nkana tuzamusobanurira tumubwire ibyo dukora ariko tumubwire tutari ko ibiwanditse ntabwo u Rwanda uvuga ari rwo ibiwanditse ntabwo bifite ishingiro ariko nutangira kumubwira ngo wamushenze we wantera hamwe wa icyo gihe wa mwana utarigeza nabikora uramukonfirima yuko tumwanga iki rero ndagira ngo muzabitekerezeho kuko imbaraga zacu zo kunga abanyarwanda ntabwo zigomba guhagarara igihe cyose tuzaba tugifite abanyarwanda badakunda u Rwanda kandi twebwe nkaba noneho nk'abari mu gihugu dufite responsibility yo kubasobanurira dufite responsibility yo kubihanganira ariko abashinzwe umutekano n'ibindi bafite na responsibility yo gukumira abagira nabi ibyo mureke tubitandukanye abagira nabi bo ni responsibility yashinzwe umutekano kubakumira ariko twebwe ni responsibility yacu yo gukomeza gusasitayizinga abantu tukagenda tukababwira twahura nabo tukabasobanurira tukabahendahenda tukabinginga kugeza igihe buri munyarwanda wese azumva ko afite uburenganzira mu Rwanda kandi ko ntawe urumuhezamo kuko benshi iyo niyo mvugo barimo gukoresha ngo baduhejeje mu Rwanda batuje kujya iwacu rwose ngewe murabivuga nta soni bintera kandi nta n'ubwoba ngira ngo niyo disikuru yacu umwana wabyawe reka mfate umwe extremist ukabije umwana wa Bagosora gese simufata nk'interahamwe oya ni umwana w'umunyarwanda ukeneye gusobanurirwa agakosorwa akigishwa kugeza igihe azumva ko mu Rwanda hari iwabo umunsi azashaka kuhaza ashobora kuhaza kandi ntacyo tuzamutwara ariko wakoze ibyaha tuzamuhana nkuko duhana n'abari hano mu gihugu iki rero ni igihugu igihugu dufitemo uburenganzira igihugu dufitemo responsibility ariko ni igihugu kidufatiye runini igihugu tugiye gufata umwanya wo kujya kugisobanura mu buryo buri scientific buriya nabihunze kuko iyo njya kwinjira mu mateka y'u Rwanda uko rwagiye rwaguka izina ryarwo uko rwiremye uko rwaje gucibwa mwice kuko buri u Rwanda dufite uyu munsi ni hafi kimwe cya kabiri cy'u Rwanda twari dufite ku ngoma ya Rwabugiri kuko ufashe agace ka Masisi na Rucuru kongeraho n'utundi duce twataye mu gace ko mu burengerazuba nako ko mu burasirazuba bwa Kongo ahagana mu majyepfo y'u Rwanda ubiteranije wasanga yuko u Rwanda ubundi rwari runini kurutaho kongeraho n'urufumbira ariko ikibazo si icyo ngicyo u Rwanda dufite uyu munsi ni urunguru
so territory uko ingana nuko ingana ntacyo dushobora kuvanaho ariko reka nkuremo amasomo abiri ubwo mu byo bavuze isomo rya mbere ni l'esprit rwandais bwo gicyagize urwanda urwanda ubundi ijambo kwanda mu rugo kirima mu kinyarwanda cyakera niko bakitaga byavugaga kwaguka kwanda kwaguka none munsi dushobora kwaguka kandi tungana dutya kuko burya kwaguka ntabwo ari afere yo kugira igihugu kinini cyane gifite amamiriyo ya kilometero kare nk'uko wabivugaga dushobora kuba igihugu gitoya Singapore ntabwo ingana n'u Rwanda ariko iragutse ifite influence ku isi ifite ubutunzi ifite ubwenge ntabwo ubunini bw'igihugu ari ubugari bw'ubutaka bwacyo ahubwo ni ubugari bw'imitekerereze yacyo n'ubugari bwa gahunda kiha icyo ngira ngo nicyo twe tugomba gushyiramo imbaraga nta kundi dushobora kubigenza kandi nemera ntashidikanya yuko abanyarwanda miliyoni 12 ni influence nini cyane tuyishyizemo imbaraga ku buryo abanyarwanda batekereza neza bagatekereza ibyiza bakaguka bajya hejuru aho kwaguka bajya mu mpande kuko birashoboka aho uri hose ukumva yuko ugomba kwaguka utazaguma aho ngaho icyo nicyo navuga kimwe icya kabiri wavuze ku kintu cyitwa ubushobozi umuntu afitemo nk'ubutunzi bwawe hamwe ari n'ubutunzi bwawe ni investment y'igihugu yewe mu bintu nawe zibagura ko njye nagiye ntekereza cyane ibintu kubera kugerageza kwiremamo an optimistic spirit kuba ari abantu iyo bakopimye bakagukandamiza iyo ubyemeye uguma hasi ntuvayo ariko iyo byanze uko bagusunitse urazamuka baragusunika bakakohereza kwigisha muri tronco nuko ukavuga ngo nta kibazo ndibuka umuzungu umwe yageze kuba umubwira yaduha interview twendaga gukora stage mu Bwongereza ahandi atari gushaka we kuki bishoboka bite ko mivo yawe ingana nk'iyo mbona ukawigisha muri sogonderi kandi hari abandi dukorana muri university mbona urushaniko noneho buriya abazungu njye sinjya mbizera ndabona niba ari byose uyu nguyu ntabwo mwizera ashobora kugenda akabivuga ndabona nk'uko nta kibazo niyo muri sogonderi bakeneye umwarimu wigisha neza igihe nta kibazo abandi ati nuko bimeze ati nendaga kuguha proposition ngo nkushyire muri masters aho abandi bazajya muri stage mba mbiboneyemo umugisha ariko kimwe mu bintu umuntu yubaka ni ukumenya ngo ubwenge mfite ni umutungo w'igihugu buriya abantu bakoze jenoside ntabwo bazi igihombo bateje igihugu kuko abanyarwenge twari twarigishije bamwe barabishe fizikoma barapfa abandi bararica muraroma turabafunga abandi ku buryo buri igihugu cyarahombye cyane ubwenge rero dufite ndashaka kubwira aho ngaho urubyiruko ahubwo mesaje nakuye muri kiri batubwiye ntabwo ubwenge bwawe ari propriety privée ubwenge bwawe ni umutungo w'igihugu kuko uvukira mu Rwanda bakakuvuza ubwo bakwinvestinzemo wiga primaire ukabirangiza ni investment twagukozemo wiga secondaire ukabirangiza ni indi investment niwe warangije na university ubwo tekereza ibyagutanzweho ujye wumva yuko ubwenge ufite ari investment y'igihugu so dutwaye umutungo w'igihugu muri iyi mitwe yacu nujya no muri Amerika uzibuke ko hari umutungo wacu watwaye nujya n'i Burayi ujye wibuka ko hari umutungo wacu ufite njyewe nuko nibona nibona nka investment y'igihugu igihugu kindimo nanjye nkirimo u Rwanda ndurimo nanjye rukambamo si icyo ndagira ngo tucyumve kimwe ibindi bushobozi igihe n'imana ibyo batwaye ntacyo byantwaye kuko aho banyohereje n'umuntu nahagize umumaro hari ubwo njya mpura n'abanyeshuri nigishije muri sogonderi abo nahuye na aho nigishije muri universite njya kuvizita ariko ako karengane narakirengagije kuko igihugu cyarakomeje kiba igihugu cyanjye gusa icyo nshimira imana njya mbibwira n'abantu nkabwira nuko nabaye mu gihugu kinyanga ndi muto nkaba gisazemo kinkunda ibyo ngibyo ni umugisha kandi ndabibifuriza mwese ngo hanyuma ikibazo cya Jerome reka mbabwire hari intambara zimwe tugomba kureka kuko nidutangira kwifunga umuntu aza gukora ubushakashatsi tukamukontorora ibyo agiye kwandika tukabikontorora ibyo agiye kugira icyo uzaba urimo guta igihe kuko isi ni nini izaguca mu ntoki azakubeshya azagira gute ahubwo nimureke twebwe duhangane n'ibibazo byacu twebwe dutunganye u Rwanda hari ikintu kimwe nshaka kubabwira ni nabyo se mushaka kuvana muri ibyo ngibyo abatwanga ntibakakubera ikibazo bari hanze y'u Rwanda bari mu Rwanda bo ngaho tuzabakontorora abatuvuga nabi mujye mureka turebe ko ibyo batuvuga bitariho nidusanga bitariho tubyige ntiwaringe nidusanga biriho tubikosore icyo gihe umwanzi waba agufashije
iyo umuntu ajya kuvuga nabi ariko wagenzi ugasanga ibyo kuvuga ari ukuri bikosore ejo azabura icyo avuga niyo nyiraho ikindi bikosore bizatuma ujya imbere naho ubundi abakwanga bazahoraho mwemere ko uko tuzamuka ko tumera neza ahubwo waziyongera ibyo rero byo ntibizabatera ikibazo nta muntu ujya uzamuka ku isi ngo uhe kumugirira ishyari bamwe babikora kuko badufitiye ishyari abandi babikora kubera ko bagomba kwiregura so bari abandika muri cyo ngo twebwe twandika ibyiza byacu ikibazo mfite nsubiza kiriya kibazo profesa yavuze ikibazo mfite ni uko tutandika abatwanga barandika twebwe ntacyo twandika aho niho dufite ikibazo gikomeye